hari nko mu masayi nezo kugica munsi cyo kuri wa gatanu ubwo umuhanda wa Kakiru werekeza hepfo kuri Golfe byari birori by'akataraboneka umumotari David Uzwimana yo gutwara moto akora n'udukoryo twisi yongera gususurutsa abanyarwanda muri rusange kuri David we ngo abifata nk'impano imutunze ndetse akabifata birenze uko beshi ngo babitekereza ko yabakoreshwa n'izindi mbaraga gutwara moto mu buryo buhambaye kwikuruta mu muhanda kurekura moto ikagenda ndetse no kuyigendera hejuru ni bimwe mu byagiye bitangaza abantu benshi babashije kumukurikirana gusa kuri David we ngo abifata nk'indi mpano idasanzwe ndetse ikwiye no gutezwa imbere ntabwo ari izindi mbaraga ni nk'uko umuntu yakoze indege ikagenda mu kirere kandi nta kintu ihagazeho bazo ahubwo impano yanjye yakwaguka kandi ikagera ku rwego mpuzamahanga hari byinshi bibura hari ni byinshi bisabwa cyane icya mbere ni ubufatanye icya kabiri no naho kubikorera n'ibikoresho ku rundi ruhande hari bamwe mu bamotari nabo bahamya iby'impano ya David bakavuga ko ntaho bihuriye n'amarozi cyangwa yaba akorana n'amashitani ibintu uriya musore akora ni impano ni ibintu bibaho umuntu wese ashobora kubyiga akabimenya kuko hari n'abahungu bagenzi be bajya badukinira tukishima tukabona ari ibintu byiza ni ibintu bibaho biriya nyine niko bimeze abantu bo muri Afurika ngaho iyo umuntu agize ibintu akora tumenyereye kubonana abafite uruhu rudasa n'urwacu bijyanye n'imyumvire y'ibintu byaje bizanywe biturutse nko mu banyamadini yo kumva ko umuntu ushoboye ibintu wowe udashoboye byanga bikunda uhita umukarasa mu bantu bakoreshwa n'amadayimoni ariko n'ubundi bantu ari rimwe na rimwe ugasanga hari n'ibintu n'ubundi bidafatika naho batasobanura n'uvuga dayimoni nawe ntayizi ntarayibona biriya nabyiga kandi nkabikora bamwe mu bo yigishije gutwara moto ubu nabo barayitwara bakaba bashobora kwigendera hejuru cyangwa gukora ibindi umuntu yakwita ko ari ibitangaza kuri moto batanga ubuhamya ko ibi ntaho bihuriye no gukorana n'amashitani banyita Emmanuel ku bintu David yanyigishije mbona bijyamo nta kibazo ikintu cya mbere yambwiye ni ukwikura mu bwoba ushobora kwigisha akantu ukazajya ubereka ko ibyo akora atari amadayimoni ndabyemera bwa mbere yanyigishije ni nk'ako gusimbuka mbere na mbere no kwirukanka umuvuduko urengeje kandi nkaba nahita ngize nk'akabazo nahita nkatangasubira iyo mvuye akibwira ko atari amadayimoni ahubwo ari uwiteka se kuki bavuga yuko shitani ari ikora ibintu birenze kurenza imana kuki batavuga ngo ni impano y'imana yamuhaye bakavuga ko ari amadayimoni noneho ubwo amadayimoni niyo afite intege kurenza imana ni impano y'imana iyi myiyereko yo kuri moto ndetse n'udushya tugaragara ku bamotari bo gutwara imoto mu buhanga budasanzwe bemeza ko byaba ari ibintu byiza ndetse ko uyu mukino ari mwiza bagashimangira ko ukwiye kuba watezwa imbere ndetse aba bamotari bafite udukoryo twihariye yaba bamotari ndetse n'imodoka bakaba bashakirwa ikibuga cyangwa ahantu hihariye bagomba kuzajya bakorera iyi mikino kugira ngo bakomeze gushimisha abanyarwanda bitandukanye leaders n'ibizi family tv ikakira mu mujyi wa Kigali.